RedBlue JD. Ushobora kuba umwe mu bantu batekereza yuko ubuhanga n'ubwenge mu byo umuntu avukana cyangwa se akora buri munsi ari ibintu aba yarize kera kandi bidashobora guhindukana mba. Nyamara ariko ubushakashatsi butandukanye bwo hirya no hino bwagaragaje yuko ibingi batari ukuri, kubera ko umuntu yitwara mu bibazo ndetse n'ibyo akora mu buzima bwa buri munsi ari byo bigaburira ubwenge bwe ku buryo bugaragara, kandi bikazamura ikigero cy'imyumvire umuntu ariho, bityo ukaba ushobora kuba ari umuntu kera w'umuswa ariko uyu munsi ukaba uri umuhanga cyane. Ushobora no kuba rero kera warahoze uri umuhanga cyane ariko bitewe n'uburyo wagiye ugaburira ubwonko bwawe kugeza none ukaba warabaye umuswa cyane. Birashoboka rwose ko umuntu yahinduka umunyabwenge, dore ko bamwe mu bahanga banemeje yuko umuntu avuka nta kintu na kimwe azi, ahubwo byinshi agenda byigishwa ageze ku isi akaba ari nabyo bimugira umunyabwenge cyangwa se umuswa mu minsi ya nyuma. Muri isi rero tugenda tubona abantu b'abahanga, ariko kandi nanone hakaboneka n'abandi bantu bafite ubwenge buciriritse ndetse n'abaswa. Ibingibi rero ukaba ushobora kwibaza ikintu kibitera. Urubuga The Revolution People rwerekana ibintu bitandukanye ishobora gutuma umuntu ahinduka umunyabwenge. Urubuga kandi nakwereka uburyo ushobora kongera ubushobozi bwo kwiga, gutekereza ndetse no kumva neza ibintu. Ikindi kinyamakuru Time nacyo cyanditse yuko nyuma yo kubaza abantu batandukanye barimo abahanga mu buvuzi, ubumenya muntu, imibanire n'abandi ndetse n'ubushakashatsi mu by'imibereho ya muntu, cyagerageje gushyira ahagaragara ibintu bigera ku 10 by'ingenzi wakora mu buzima bwawe bwa buri munsi, byarangiza bikagufasha guhora ukeye ndetse utunganye cyane mu byo ukora. Iki kinyamakuru kikaba cyaravuze yuko uko ubwo mugabo ukomeza gukora neza ku murongo mwiza cyane ari na kwingana y'ubwenge bwawe ikomeza kwiyongera. Muri iki kiganiro cyacu tugiye kurebera hamwe ibigera kuri 12 ushobora gukora bityo ubwonko bwawe ndetse n'ubwenge bwawe ugakomeza gutera imbere warangiza ukitwa umuhanga mu buryo budasanzwe. Ngo wayikaze ukaba uri kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Duhereye ku mwanya wa mbere mu bintu uzakora kugira ngo umunyabwenge kandi ubwonko bwawe bukomeze gutera imbere, ni ugusoma ibitabo buri gihe. Urya gusoma bituma wunguka ubumenyi, ariko kandi nyamara ntabwo ari ubumenyi gusa, ahubwo binongera ubushobozi bwawe bwo gufata mu mutwe, kumva ndetse no gukomatanya ubwo bumenyi. Gusoma rero bikaba bituma ushobora kongera umubare w'amagambo uzi, bikanatuma kandi ugira imyumvire izamutse ku kintu. Mu yandi magambo, gusoma bituma uhinduka umunyabwenge mu buryo bworoshye cyane. Muri ino minsi rero turi mu gihe cyo kubona amakuru bidafite gitangira. Abantu benshi bakaba bakunze kugurisha ibitabo bigaragaza uko bagiye babaho, byaba ari bibi cyangwa se ari byiza. Icyo ugomba kuzirikana rero ni uko utagomba gusoma ibitabo byinshi icyarimwe, ahubwo ukabafata nk'igitabo ukagisoma ibyumweru bibiri kugira ngo uzabashe no kubona umwanya wo kugisesengura cyangwa se kugisobanukirwa. Gerageza rero usome ku bitabo bifite ingingo zakugirira akamaro mu buzima bwawe bwa buri munsi. Yego, ibingibi bigaragara nk'akazi kagoye, ariko kandi ikingiki ni kimwe mu bisubizo byagufasha kuba umuntu usobanutse kandi w'umunyabwenge. Gusoma ni kimwe mu bintu by'ingenzi cyane mu buzima, dore yuko nuko ibitekerezo bigenda biba byinshi iyo haje igitekerezo cyo gushaka kumenya ibyo gusoma byiza ndetse no guteza imbere ubwonko. Niba ushaka kugira ubwenge, niba ushaka kwitwa umuhanga, gerageza gusoma, kandi byanze bikunze mu bintu byose ukunda nabwo uzabura igitabo kikubereye. Ikintu cya kabiri wazirikana gukora niba wifuza kwitwa umunyabwenge ndetse kandi ukanaba umunyabwenge, ni ukwigisha abandi ibyo wamenye. Gusobanurira abandi ibyo uzi bituma dushobora kugaragaza ibitekerezo byacu mu buryo bwumvikana kandi buboneye. Kwigisha rero bikaba bizagufasha kuzamura ubushobozi bwo gutekereza ndetse no gushyira ku murongo ibitekerezo byawe, ari naryo shingiro ry'ubwenge. Iyo wigishije abantu cyangwa se ugafasha abana gukora imikoro yabo, akenshi ubona hari ikintu urushijeho gusobanukirwa ndetse no kumva. Kwigisha rero bikaba bifite inyungu ku munyeshuri ndetse no ku mwarimu, kubera ko bituma bombi bunguka ubwenge kandi bagakomeza gutera imbere. Ikintu cya gatatu kizatuma ugira ubwenge kandi ubwonko bwawe bugakomeza gukora neza, ni ukugerageza ibintu bishya buri munsi. Ushobora kuvuga ku ngingo nshya, ushobora kugerageza siporo nshyashya, ndetse kandi niba ukunze gukoresha inzira imwe ugiye nko ku kazi cyangwa se ahandi hantu, ni byiza yuko wagerageza kuyihindura. Fata indi nzira nshyashya rero
ndetse no gukora umwitozo umwe buri munsi cyangwa usukara ibiryo bimwe buri munsi gerageza ubihindure. Impamvu yo kuba wagerageza gukora ibintu bishya ni ukwikora ibintu bimwe buri gihe bituma utagira ikintu gishya wiyungura ugahora mu bisanzwe gusa. Ibyo rero ukora buri gihe bidahinduka nta bundi bwenge bizakuzanira mu buzima bwawe. Niba ugerageza gukora ikintu gishya buri gihe bizatuma umunyabwenge cyane ndetse bimwe mu byumba by'ubwonko bwawe bitangire gufunguka. Ikintu cya kane ugomba gukora niba wifuza kumenya ubwenge kandi ukitwa umunyabwenge ni ukugira ubunararibonye mu bintu byinshi bitandukanye. Kugira ubunararibonye mu bintu byinshi bituma ubikora neza kandi ukaba bisobanukiwe cyane. Ubunararibonye rero kikaba ari ikimenyetso cy'ubwenge. Ubunararibonye busobanura ko umuntu aba azi ibintu byinshi cyane bihagije kandi ku kigero runaka. Gerageza rero kwitera amatsiko wibaza ibibazo byinshi kandi ubishakire ibisubizo. Uzanazirikane yuko impamvu ibigo bitandukanye bisaba ubunararibonye mu kintu runaka ari uko umuntu aba agisobanukiwe neza cyane. Iyo usobanukiwe ikintu runaka bikaba bishobora gutuma ugisobanurira abandi kandi ukagikora mu buryo bwiza kubera yuko nyine ubukizi bihagije. Ubunararibonye nacyo kizakubera ikimenyetso cy'ubwenge kandi kigufashe gutera imbere. Ikintu cya gatanu uzakora ni ugukoresha neza igihe cyawe mu gihe ugeze kuri internet. Uri gihe iyo ugize amahirwe yo kujya kuri internet nabwo icyo ukeneye cyane ari ukureba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se nanone wiganira n'inshuti zawe byonyine. Icyiza wanakoresha imbuga nkoranyambaga mu gusoma ibintu bigiye bitandukanye. Tuvuga urugero nk'inkuru z'abantu ziba zishimishije kandi izi nkuru nubwo zisoma urimo kwishima nyamara buri gihe zigusigira isomo utatekerezaga. Ikindi wanakunda kureba ibintu abantu bakunze kwita amakotsi cyangwa se amamemes kubera yuko biriya nabyo bikunze gufungura ubwonko mu buryo bukomeye. Ibi ni bimwe mu bintu bizatuma ubwonko bwawe bushobora kwifungura ndetse kandi ubashe kuba umunyabwenge. Ushobora kandi no kwifashisha internet ukiga byinshi bijyanye na siyansi. Ushobora kwihugura mu kiboneza mvugo cy'ururimi runaka ndetse n'ibindi. Aha kandi ukaba wanashakira ibitabo wasoma maze bikakungura ubwenge bwinshi ukabasha kumva nawe ubwawe wishimye. Ikintu cya gatandatu uzakora ni ukugerageza kwandika ibyo wize. Ntabwo bigomba kuba birebire cyangwa se ngo bigusabe kuba wafata iminota myinshi wandika, ariko kandi gufata akanya gato ya buri munsi ukagira icyo wandika ushobora kuba wungutse cyangwa se wize ni kimwe mu bintu bizagufasha guteza imbere imitekerereze yawe. Ubishoboye ukaba wakwandika nk'amagambo 100 ni buri munsi ajyanye n'icyo wize uwo munsi cyangwa se nanone ibijyanye n'ibyo uri gutekereza. Kwandika ukoresheje ikaramu ni kimwe mu bintu bizagufasha cyane guteza imbere ubwonko bwawe, bityo byanze bikunze uzahinduka umunyabwenge. Icya karindwi, kora urutonde rw'ibyo warangije gukora. Igice kinini cy'ubwenge ni ukwigirira icyizere ndetse no guhora wishimye. Ibi ngibi rero bikore wandika urutonde rw'ibyo warangije gukora cyangwa se umaze kugeraho atari urutonde rw'ibyo uteganya gukora. Iyo wanditse urutonde rw'ibintu uteganya gukora cyangwa se ibyo wamaze kugeraho bikaba bigufasha kwigirira icyizere ndetse no gushaka gukora ibindi byinshi ngo nabyo bibashe kujya kuri urwo rutonde. Ikintu cya munani ushobora gukora ni ugukina udukino turuhura mutwe wawe. Imyinshi muri iyi mikino ishobora kuruhura ubwonko bwawe n'ikinirwa ku mbaho zishushanyijeho. Ibi ni kimwe mu byo wakora bikagufasha kuruhuka cyane mu bwonko kandi ukabasha gutekereza neza. Urugero ni nka dame, igisoro, esheke ndetse n'ibindi. Uko ugerageza gukina bene ino mikino ni nako ubwenge bwawe ukomeza kugenda buzamuka kandi ukumva bufungutse, bityo rero nta kabuza ugahinduka umunyabwenge. Ikintu cya cyenda ugomba kuzirikana niba wifuza gukomeza kugira ubwenge ni ukugira inshuti zisobanutse kandi zifite ibintu zizi. Kugira inshuti zisobanutse ni ibintu byiza cyane. Ushobora gutekereza ko wenda bikuraho kuba wakwigirira icyizere, ariko kandi guhora ugendana n'abantu bazi ubwenge no kukurusha ni umwe mu buryo bwihuse bwo kwiga ibintu byinshi cyane. Gerageza kwigumira mu kigare cy'abanyabwenge kuko buri imyumvire yawe ifite ukuntu irimo gutera imbere. Ikindi aho kugira ngo ugumane n'abantu urusha ubwenge wagerageza gushaka abo kurusha ahubwo ukajya ugumana nabo ndetse warangiza kuganira nabo ukabagenda none muri babandi urusha ubwenge ugatangira kubasangiza ibyo bitekerezo. Shaka rero uburyo wazengurukwa n'abantu basobanutse mu buzima bwawe bwa buri munsi ndetse buri gihe wiyoroshye kandi ufite ubushake bwo kuba wagira icyo ubigiraho aho gukomeza kuvuga amagambo menshi mu gihe bo batuje barimo barakumva.
ikintu cya 10 uzakora niba wifuza kuba umunyabwenge ni ugusobanurira abandi byuzi. Hari amagambo avuga ngo niba utashobora kubisobanura mu buryo bworoshye ubwo nawe ntabyo uri kumva neza. Aya ni amagambo y'umuhanga Albert Einstein. Ushobora kumenya neza rero ko wize neza mu gihe wabasha gusobanura ibyo wize. Ikindi kandi burya iyo ubisobanurira abandi nawe ubwo urimo gukarishya ubwenge neza ku buryo nayo kubyiga byakorohera cyane. Mbere yuko mizere yuko wize neza itonde ubanze umenye niba ushobora kubisobanura undi muntu mu buryo bworoshye cyane. Buri kintu icyo ari cyo cyose wize cyaba gitoya cyangwa se kinini kigumana mu bwonko bwawe kugeza igihe nawe ushobora kukigisha undi muntu. Biroroshye kubagira icyo wiga ariko kandi kubigumana mu mutwe ndetse no kubasha kubyigisha abandi nibyo bigaragaza ubuhanga ndetse kandi bikaba byanakongerera ubwenge ukabwa kwaguka cyane. Ikintu cya 11 ni ugukora uko ushoboye kose ukigura ururimi rushyashya. Nagukeneye kuba wahitubira inyoza mu rurimi rw'amahanga wahisemo kwiga ariko kandi ushobora gutangira kwiga bene izo ndimi z'amahanga wicariye ku ntebe iwawe cyangwa se wiryamiye. Ukomeza kuziga ndetse ukagerageza kuzivugana n'abantu bazizi neza niko bakomeza kugenda bagukosora ibyo utazi byarangiza byose bikajya mu bwonko bwawe ari nako ukomeza gutera imbere kandi ubaho neza cyane. Hari imbuga rero zitandukanye zishobora kugufasha kwiga kandi zo ku buntu zirimo nkuru rwitwa Live Mocha, Busu, Memorize ndetse n'izindi. Izi ngizi zikaba zagufasha kwiga indimi bityo ugakomeza gukarishya ubwenge bwawe. Ikintu cya 12 ari nacyo cyanyuma tugezeho mu byagufasha kugira ubwenge ni ugufata umwanya wo gutuza muri wowe ukumva yuko utekanye. Gerageza guha ubwonko bwawe umwanya wo gutekereza ku byo wize, gerageza guha ubwonko bwawe umwanya wo gutekereza ku bintu byose wabonye ndetse kandi unaho ubwonko bwawe umwanya wo kwitekerezaho. Ushobora kwicara ahantu rero hatuje cyane buri munsi ukubonye akanya. Ibi ngibi bikaba ari ingenzi cyane ku mikorere myiza y'ubwonko bwa muntu. Tekereza rero nanone ku bintu byose wiriwe umunsi wose ndetse n'uburyo bwiza bwo kubikoramo. No mu gihe cyose rero utashye wenda wiriwe ku kazi cyangwa se ku ishuri, gufata umwanya ukicara warangiza ugatekereza ku bintu byose wiriwe ubona nibwo ibintu bizagufasha cyane bigufungurira ubwonko bwawe no mu buryo utatekerezaga. Reka ngushimire cyane rero witwabanye mu kiganiro cyacu cya none. Twibaze yuko ni wajyaga wifuza kumenya byinshi bitandukanye byagufasha kugira ubwenge cyangwa se byagufasha gutekereza neza ubashije kubimenya. Wari kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD
ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. RedBlue JD.